nyagasani Yesu nabane na hamwe amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo igihe Yesu amanutse umusozi abantu benshi baramukurikira nuko haza umubembe amupfukama imbere aramubwira ati nyagasani ubishatse wankiza Yesu arambura ukuboko amukoraho avuga ati ndabishatse kira ako kanya ibembe bye birakira nuko Yesu aramubwira ati uramenye ntugire uwo ubibwira ahubwo genda wiyereke umuhereza bitambo kandi utanga ituro ryategetswe na Musa ngo ribabere icyemezo cy'uko wakize iyo ni ivanjiri ntagatifu urabasingizwa Kristo bakristu bavandimwe amasomo Kiliziya dutegurira kuri uyu munsi ashobora kubumbirwa mu nteruro igira iti isezerano ry'Imana mu buzima busanzwe bwa buri munsi hari ubwo twumva umuntu avuze ati Imana yashatse ntawagihindura cyangwa w'Imana yagiranye nawe isezerano iraryuzuza ndetse kenshi niyo umuntu afite icyizere cy'ejo hazaza hari ubwo avuga ati niba ari iby'Imana inyifuriza yanteguriye akabuza nzabigeraho isezerano ry'Imana rero igaragarira mu buryo bufatika mu buzima bwacu bwa buri munsi Ivanjiri ya none twumvise dutangiye umutwe wa munani Ivanjiri yanditswe na Matayo twari tumaze iminsi twumva inyigisho Yesu yatangiye ku musozi irimo impanuro nyinshi twatangiriye kubahire kurikizaho inama zinyuranye abwira imbaga yari muteze amatwi uko bagomba kubaho uko bagomba gukundana uko uwamumenya agomba kubaho none uyu munsi Kristo avuye mu magambo no mu nyigisho amanutse umusozi atangiye ibikorwa nguko rero uko isezerano ry'Imana bivuye mu magambo ahubwo rikajya mu bikorwa no mu isomo rya mbere twumvise Aburahamu wari ugeze mu zabukuru Imana igiranye nawe isezerano imwizeza kuzagira umwana niba Aburahamu nawe araseka ati ibyo bishoboka bite ariko nk'uko tuzabyumva kandi tubizi isezerano Imana yagiranye na Aburahamu yararisohoje irisohoreza mu bikorwa bifatika muri iryo somo twumvise rya mbere igikorwa cya mbere gifatika kijyanye n'isezerano kigaragarira mu mazina mu muco w'Abanyayisiraheli izina bigaragaza umushinga cyangwa ubutumwa umuntu afitiye uwo yita izina twari tumaze iminsi twumva Aburahamu uje guhinduka Aburahamu kubera ko Aburahamu byavugaga umubyeyi w'ikirangirire noneho Aburahamu bigasobanura umubyeyi w'imbaga nyamwinshi
avuye ku izina rimwe afasha irindi kubera ubuzima buzamukomokaho n'icyo azaba cyo. Niko bigenda kuri Sara, va kuri Sara kitwa Sarayi, ni nako bigenda iwe kuri Izaki wahawe iryo zina kubera ibyishimo yateye umuryango we, kuko izina rya Izaki tugenekereje rishatse gusobanura yateye ibyishimo, yatumye duseka. Amazina rero twumvise tuzanakomeza kumva muri iki gitabo cy'intangiriro ajyanye n'ubutumwa bw'iryo sezerano ry'Imana riva mu magambo ahubwo rikajya mu bikorwa. Icyo rero buri wese yibaza ku munsi nk'uyu aribaza ati, mbese isezerano ry'Imana kuri njye ni irihe? Ni iki Imana yasezeranya? Ni iki Imana yasezeranyije? Ni iki nifuza ku Mana? Kugira ngo tumenye isezerano ry'Imana dushobora kwigira ku byo twumvise ku Ivanjili ya none. Umubembe ugiye imbere ya Yezu agapfukama akamubwira icyo yifuza ati, nyagasani ubishatse wankiza. Isezerano ryacu n'Imana rifite aho rihurira n'uburyo duhura nayo. Ese tubona umwanya wo kujya imbere ya Yezu ngo tumubwire duti, nyagasani ubishatse wankiza? Twumve neza ko uyu mubembe yabaga mu kato kuko agafashwe n'indwara y'ububembe, yashyirwagaho ikimenyetso ndetse agategekwa kujya mu kato aho adahura n'abandi. Akato aribwo twumvaga bakatubwira, ariko ibi bihe turimo bya koronavirusi akato turakazi, tuzi icyo kujya mu kato bivuze. Wabaga yarwaye ibibembe rero we yajyaga mu kato ubuzima busigaye bwose. Nimwibaze uyu muntu utinyutse kuza imbere ya Yezu akamupfukama imbere atubishatse wankiza. Ubembe rero tuzi neza ko bushushanya icyaha, bushushanya uburyo bwose bunyuranye tujya kure y'Imana. Uyu mubembe wa none natwe aratwibutsa aho twajya hose kure y'Imana yo izidusanga ikatwemerera kujya imbere yayo tukayibwira duti, ngo kuko tumeze ubishatse wadukiza. Isezerano ryayo rero ntiridusaba gusa kujya imbere yayo tukabwira ngo ubishatse wakiza, ahubwo rinadusaba kugira ngo duhure n'Imana ubwayo idukoreho. Wahuye na Kristo wamwemereye kwamukoraho aramukiza. Ubutumwa Kristo ahaye yamaze gukiza atugenda uyere kumuhereza bitambo mukuru, ni ukugira ngo agende amuhe icyangombwa kimwemerera kuva mu kato kimeza ko yakize maze agaruke mu bantu. Uwo Kristo yakozeho wahuye n'ikiganza cye yemererwa kugaruka mu bandi akagirana isezerano nawe rimwemerera kongera kuba muzima. Uyu munsi rero ni umwanya tubonye wo kongera kubwira Imana duti, nyagasani nifuza kugirana isezerano nawe. Isezerano ritari ryo mu magambo gusa, ahubwo nyemerera unkoreho unkize. Tukagira ubutwari bwo kwereka Imana ibyatunaniye n'ibiturushya, kuko tuzi neza ko icyifuzo cyayo kuri twe ari ukudukiza. Nk'uyu mubembe rero natwe twereke Imana ububembe bwacu, tuyereke ibituma abandi baduhunga, tuyereke ibituma tujya kure ya bagenzi bacu,
tunayereke kandi abantu banyuranye bari mu kato. Hari abari mu kato kubera uburwayi butwugarije muri iyi minsi, ariko hari n'abari mu kato kubera imibereho n'ubuzima bwabo butabemerera kugera aho abandi bari, butabemerera kugira inshuti, ubuzima butabemerera kwiyumva ko bari mu muryango mugari. Tubasabire, tubereke Kristo kugira ngo we sokore umwe nyabwo abakoreho, ababwira ati garuka mu muryango, garuka mu bana b'Imana. Dusabire kandi n'abandi bose bafatanya na Kristo muri uyu murimo wo gukiza ababembe, ari abadukirisha amasakaramentu ndetse n'abadukiza mu buzima busanzwe bwa buri munsi, cyane cyane abakora umurimo w'ubuvuzi muri iyi minsi bahangayitse cyane, bakora amanywa n'ijoro kugira ngo barokore ubuzima bwa benshi. Tubereke Kristo rero, we muganga nyawe, abafashe kandi abatere imbaraga, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.